Nitwa Nkeshimana Daniel, abandi pasiteri mu itorero N-Life. Mbanje gushima Imana kuko itugirira neza uko bukeye uko bwije, ariko igisumba byose uko bukeye uko bwije ikaduha mu ijambo ryayo ubuzima. Byumvire mu gihugu cyo mu ijuru ko mvuze ngo icyubahiro ni cyayo. Ndayishimiye rero kubw'umukozi w'Imana yatoye ikamuhagurutsa, agahagurukira mu mbaraga, agahagurukira mu mbaraga zerekejwe n'ubuhamya budufasha gukomera mu buzima yagiye acamo. Iyo ari kutubwira ubuzima yanyuzemo, akatubwira urugamba yagiye ahura narwo rw'ubuzima, dusanga Yesu yarabanye nawe akamurinda kubwo kwakira agakiza. Imana yo mu ijuru nishimwe. Kubw'izi nyigisho rero tubasha gukurikirana binyuze ku mukozi w'Imana tubwira ku bw'ijambo ry'Imana, turanezerwa cyane iyo ari kuvuga uburyo yagiye abana n'Imana, ari kuvuga uburyo yabashije kurwana urugamba abifashijwemo n'Imana. Turanezerwa natwe bikaduha gukomera muri ubu buzima no muri uyu muhamagaro, kugira ngo tubashe gukorera Imana kandi ubuzima bwacu bukaba n'icyigisho kuri bagenzi bacu. Uyu munsi rero ndanezerewe cyane kuko yageze mu cyigisho cyo mu Baheburayo mu bice 10 avuga ku buturo bwera. Bimpaye gusobanukirwa bundi bushyashya, bimpaye kongera kumenya no kwaguka muri giye kuko nsobanukiwe ibitambo n'ubuturo bwera. Nongeye gusobanukirwa ko ibitambo bya mbere abatambyi barabitambaga, akagitamba cy'umwaka gatambira umuntu ku giti cye, ariko Yesu yitamba igitambo cya nyuma kitagombaga gutambwa n'abatambyi. Abona ko hari igitambo umutambyi atagombaga gutamba kuko cyari igitambo kigomba gutambwa cy'iteka. Yesu aramanuka aritamba bwa nyuma, yitamba igitambo cyo kwitamba, yatanze amaraso. Hariya bimpaye gusobanukirwa nk'umukozi w'Imana, nka pasiteri, nanjye njyanye ikindi cyigisho, njyanye ngendeye mu zindi mbaraga kugira ngo mbashe gusobanurira ubwoko bw'Imana. Iyo turebye uburyo abatambyi ba Aroni batambaga igitambo, itungo kikaba igitambo gikurahe cy'umwaka cyangwa kikaba igitambo cy'umuntu ku giti cye, ariko Yesu abona ko igihe kigeze agatamba igitambo cya nyuma cyo gutamba umubiri we, cyo gutamba amaraso ye, akaza kwitamba. Ibyo bimpaye umukoro, bimpaye kumva muri jyewe, gusobanukirwa, kandi nanjye nkabasha gusobanurira abo mbasha guhagarara imbere. Shimiye rero umukozi w'Imana, shimira n'Imana yamuhaye ubu butumwa, ikamuha gusobanukirwa no kushira ubwoba, akabasha kutubwira, akabasha kutwigisha, akabasha kudusobanurira, akabasha kutumenyesha, natwe tukabasha gusobanukirwa iby'ijambo ry'Imana. Ndashimiye rero kubwo izi nyigisho, ndashimiye ku bw'aya mahugurwa tuba duhawe, ndashimiye ku bw'umuhamagaro Imana yashyize mu mushumba. Imana hiri mu ijuru yumve ko nyishimiye. Ndashimiye rero, murakoze, Imana ibamere umugisha.